Nshuti zanjye bene data abantu mu nkuru cyaro bwa mbere ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mbifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese gukomeza kubana namwe mwese ndetse n'abanyu bose aho muherereye hirya no hino mu mpande z'isi. Isabato nziza ku bayiruhuka Uwiteka aduhana umugisha, abatayiruhuka namwe mbifurije kuyimenya no kwisobanukirwa maze ngo namwe mujye muyiruhuka maze duhabwe n'imigisha Uwiteka yasezeraniye abayiruhuka dusanga muri Yesaya igice cya 58 ngo wa 13 na 14. Genda umbwirira abantu ibyo ubonye n'amagambo tugiye kuganiraho. Hatewe imbuto z'ubwoba bubyara urupfu. Abaganga, abantu twese twirinde kwanduzwa n'amaraso. Abavuga butumwa mwigishe ubutumwa bwiza bw'ubwami. Samuel wa kabiri igice cya 11 guhera ku murongo wa 14 kugera ku 17. Reka dusome. Bukeye bwaho mu gitondo Dawidi yandikira Yowabu urwandiko, ararumwohereza aruhaye Uriya. Yandika muri urwo rwandiko ati, mushyire Uriya imbere aho urugamba rukomeye cyane maze mu muhane bamutera apfe. Nuko Yowabu amaze kwitegereza umudugudu ashyira Uriya aho yari azi ko intwari ziri. Maze bene umudugudu barasohoka barwana na Yowabu. Nuko bagaragu ba Dawidi hapfamo bamwe kandi na Uriya w'umuheti nawe arapfa. Dawidi umwami wari ufite umutima umeze nk'uw'Imana ishaka yatanze itegeko ryo kwica ariho umugaragu we mukuru Yowabu ngo bahane Uriya. Uriya yitwarira urwandiko ariko ntabwo yari azi ikirurimo. Yiciwe ku rugamba. Yowabu yumviye Dawidi kandi asohoza umugambi we mubi. Uriya ashyirwa mu mwanya atari gusimbuka urupfu kandi n'Imana irabyemera. Kubera umuntu umwe gusa wahigwaga byatumye n'abandi bahasiga ubuzima. N'uyu munsi niko biri. Ufite ugutwi niyumve. Imana niyo yimika abami n'abaperezida. Mbese haba hariho abari gukora nk'uko Dawidi yakoze cyangwa abashumba b'amatorero, abapotre n'ababishop n'abahanuzi? Imana iduha umutima nk'uwa Dawidi amaze kugendererwa n'umuhanuzi Natani akamenyeshwa icyaha cye nuko yabyitwayemo. Nuko natwe twihane ariko tuzirikane ko kubabarirwa bidakuraho guhanwa. Nabonye impfu zitunguranye zitwara abantu batandukanye. Nabonye abantu nzi ndetse nabo ntazi. Nabonye ibyamamare muri muzika, mbona abadogiteri ndetse n'umwana muto. Abumva uru rurimi aho muri ku migabane y'isi musenge cyane. Nabonye umudive w'umukatolike, undi yaracyakira agakiza. Mbona n'umwana muto ariko idini ye sinayimenya. Abo mvuze bose bari babuze ababo. Nanyuze ku nzira nsanga uwo mwana muto arambariye hasi yubitse inda aboroga cyane. Yari amaze kubwirwa inkuru y'urupfu rw'umubyeyi we. Abantu bamucagaho bakagenda, ntawigeze amwitaho, ntawigeze amwegera ngo amuhumurize. Umuntu wari ucyakira agakiza vuba we yarantangaje bitewe n'ukuntu yitwaye nyuma yo kumva inkuru mbi yuko uwari umufasha we apfuye kandi nta gihe cyari gishize apfushije umubyeyi. Uyu muntu yarakomeye, ntiyigeze agaragaza umubabaro ahubwo atangira gutegura umuhango wo guherekeza uwari umufasha we. Mukatolike yari yapfushije nyina ariko ntacyo byari bimubwiye, maze wafungura groupe ya WhatsApp ngo abantu bamufashe kandi birakunda. Abitabiriye umuhango bari benshi. Umudventiste ni umugabo wari warapfushije umugore we wa mbere ashaka uwa kabiri. Uyu wa kabiri nawe yarapfuye. Umubabaro wabaye mwinshi, agenda wenyine yerekeye mu nzira yari mu mwijima. Byari ibihe by'umwijima, umubabaro,
habasha gusobanura ko byagezeho. Usibye umukatolike wari ufite gurupe imufasha, abandi buri wese yagombaga kwirwanaho. Nta gutabarana kwabayeho kuko ibyago byaziye rimwe. Nananiwe kwihanganira ibyo nari maze kubona, nuko mbaza impamvu yabyo. Numva ijwi rirangurura ngo urukingo, urukingo. Mbese arutaramenye umugambi w'urukingo? Ntawe, keretse uwabyirengagije bitewe n'impamvu ze bwite. Ibi ntabwo bireba abashyizweho igitugu kurufata. Harimo abavuze n'ubu bakivuga ngo imiti yose igira ingaruka ariko zimara igihe gito, nuko bakemera kuzifata. Abandi bazihawe ku mbaraga, nyamara rwica nk'uko isukari yica. Benshi bagizweho n'ingaruka zarwo zirimo indwara zitandukanye n'urupfu. Hirengagijwe ko nta muti ushyirwa ku isoko utabanje gukorerwa ubushakashatsi buhagije, maze inkingo zirimo Pfizer nk'uko twabibonye zitangira guhabwa abantu. Ubusanzwe iyo umuti ushyizwe ku isoko bikagaragara ko ufite ingaruka zitari nziza ku bantu, uhagarikwa byihuse. Ariko izi nkingo nubwo zavuzwe kenshi ko zagize ingaruka mbi ku bantu batandukanye, hakaba hariho n'abamaze gupfa, zakomejwe gutangwa kugeza magingo aya. Ese niba bizwi ko abazihawe bitababuza kwandura kenshi no kwanduza, niyo mpamvu zikomeje gutangwa? Niyo mpamvu zikomeje gushyigikirwa n'abantu batandukanye ariko biganjemo abasenga? Ikibabaje cyane rero ni uburyo benshi mu bayobozi b'amatorero, barimo abashumba, ba apotre, ababishopu, abahanuzi, bashishikarije abo bayobora, abo bahagarariye kwikingiza. Abandi bazana timu yo gukingira abantu bashaka kujya mu rusengero, mu biterane, amakonferense, kugira ngo bubahirize amategeko ya leta, ariko arwanya ukwishyira ukizana n'uburenganzira bw'umuntu, mu gihe ab'isi baharaniraga kandi bagiharanira uburenganzira bwabo, kandi bashyira ubuzima bw'ababagana mu kaga, ariko nabo batisize. Gusa bo ni amahitamo yabo. Utarikingije yaciwe mu rusengero, utarikingije yahimbwe amazina ntabasha gusubiramo. Dore amagambo nabwiwe gusoma nyuma y'iri yerekwa. Amosi igice cya 5 umurongo wa 16 haravuga ngo, nicyo gituma Uwiteka Imana Nyiringabo Umwami avuga ati, hazabaho umuborogo mu nzira nyabagendwa zose, kandi mu mayira yose bazavuga bati ni ishyano, ni ishyano. Kandi bazatuma ku muhinzi ngo yirabure, no ku bahanga baririmbana imiborogo ngo baboroke. Mbese hari icyo tutabona? Umuborogo ni wose hirya no hino, ariko igihe cy'umuborogo dusomye kiraje ku isi yose. Impamvu y'iri yerekwa ni ukugira ngo njye nawe dusenge. Hari abambwira ngo njye mbisengera sinkabivuge, ariko yaba basobanukirwaga bagafasha igihe bagasenga. Hari umuhanzi waririmbye ngo, iyo amenye ibizamubaho ntaba yararize, ngo ahubwo aba yarasenze. Rero dusenge kuko tumenyeshejwe ibyenda kuba. Dore ikindi nabonye kibabaje, kandi kibabaje cyane, ni amaturo n'inkunga biri guhabwa Satani n'abamukorera, bibafasha mu buryo bwo kwihimbaza no kwikungahaza, kwagura inyubako zisengerwamo inzoka n'ibindi byinshi. Benshi bakaba bagiye kurimbuka babigizemo uruhare. Nk'uko Uwiteka yabwiye Abisirayeli ba kera, nikabwira natwe abantu be ngo tumushake. Amosi 5 umurongo wa 5, ngo tumushake tubone kubaho, twe gushaka i Beteli, twe kunyura i Berisheba, twe kujya n'i Gilugari. Kandi aho hose hazajyanwa ari imbohe, n'i Beteli hakazaba imisaka. Ariko twanze kumva, tujya i Beteli, i Berisheba n'i Gilugari. Muri ya madini yose ndetse n'andi ari kwaduka, ngo nuko batangaje ko basenga,
batanga impano, bafasha, kandi tutazi imisengere yaho. Izo mpano zirava he? Ese ni ukubera iki? Twagiye i Beteli, aho bubakiye ibigirwamana, ibicaniro, akaba ari byo basenga, bakaba bari kuramya inzoka, maze twifatanya nabo. Nshuti bene data, abasenga ibigirwamana ntacyo babuzwa, kuko umutware wabo ari Satani. Kwica si icyaha, no kuroga, kwiba no gusambana, kwifuza n'ibindi byose si icyaha. Imibereho yose wagira nta kitwaye, presence yawe muri iyo nyubako niyo y'ingenzi. Kandi kigenderewe si ugukiza ubugingo bwawe, ahubwo ni ukuburimbura. Mbese birakwiye kumvira leta kuruta kumvira Imana? Nk'uko Yowabu yumviye Dawidi, kujya kwica amaraso atariho urubanza. Mbese birakwiye kumvira abantu kuruta kumvira Imana? Mbese birakwiye ko twifatanya n'abo ari bo bose bavuze ngo barasenga kandi tutazi Imana basenga? Erega Imana zabaye nyinshi. Abumvira Uwiteka gusa nibo bazaba amahoro, bakagubwa neza, batikanga ikibi. Umutwe w'amagambo hari aho navuze ngo ubugingo bwanjye bwarokotse kugira ngo ubwawe burokoke. Aya magambo cyangwa se irerekwa tugiye gukurikizaho ryaje nyuma y'uko mbonye iri rya mbere nkicecekera simpite mbivuga. Abakora umwuga w'ubuvuzi, ndabinginze ngo ibiganza byanyu ntibyanduzwe, abandi ntibikomeze kwanduzwa n'amaraso. N'abandi bose bahamagarirwa gufasha mu bijyanye n'iby'ubuzima, kuko ibingiye kuvuga abaganga babigizemo uruhare. Ariko mbwira umuntu wese kugenzura niba ari mu mwanya akwiye kubamo cyangwa se ahantu agomba kuba ari, kuko igihe usanzwe uri mu mwanya utagomba kubamo, Satani azagukoresha ibizagukoreza isoni, kandi ukaba ushobora no kurimbuka. Kuko icyaha Dawidi yakoze byavuye kuko yasanzwe ahantu atagombaga kuba. Aho yari ari abona muka Uriya cyangwa se Betsheba, Dawidi yari mu mwanya atagombaga kubamo, yari ahantu atagombaga kuba, nuko Satani arahamutegera. Tugenzure rero niba aho turi ariho twakagombye kuba turi. Birashoboka ko imibereho igoye, ariko twibuka Abisirayeli mu butayu, ahantu hataba amazi, hatera ikintu na kimwe. Uko Uwiteka yabanye nabo kandi ntacyo bamuburanye. Imyenda ntiyabasaziyeho, inkweto ntizabacikiyeho, banyweye amazi kandi bahabwa n'umutsima. Yesu kandi yaratubwiye ngo ntitukiganyire mu by'ubu buzima, kuko azi ibyo dukeneye byose, ngo ahubwo dushake ubwami bwo mu ijuru no gukiranuka, ibindi byose tuzabihabwa nk'inyongera. Ibi tubona abantu barimo bariratana muri iyi minsi, ubuhanuzi barimo barahanura ngo ugiye kugira kampani yawe, ugiye kubaka inzu, ugiye kujya hehe, ni byinshi cyane. Ibi ntabwo ari byo Yesu yatubwiye. Ibi ngibi ni deseri, ibi ngibi ni inyongezo. Ariko turi gushukwa n'inyongezo mu mwanya wo gufata ifunguro cyangwa se igaburo ry'ingenzi. Bene data, dusigeho. Iyo wamaze kurya deseri, igaburo ry'ingenzi iyo rije, utera umugeri, urasunika n'amaboko. Twirinde guhemuka ngo turamuke. Nabonye ubwoba buterwa nk'imbuto bwera urupfu. Ndi kumwe na groupe y'abantu benshi ahantu ntazi, nari ngeze ubwa mbere, hari ikibuga kinini ariko cy'ibitaka, aparitse amagare menshi ku murongo. Uko nahageze sinkuzi, batwicajije
ahantu batubibamo ubwoba, intego ari yo kutwicana n'abacu kuko buri wese yabaga ari kumwe n'umuntu we, ariko abenshi bari umugabo n'umugore n'abana. Hari kandi ibyumba byinshi, hakaba n'umucyo mwinshi w'amatara, ariko inyuma y'amatara yagaragaraga, twabonaga hari ibyumba birimo umwijima w'icuraburindi. Bimwe babyiciragamo abantu, ibindi bikaba ibyo babajugunyamo. Nabonye imiryango myinshi itwarwa mu magare yicwa urubozo mu masegonda make cyane. Batwaraga umuryango wose, ariko ngezweho kuko nari kumwe n'umuntu w'umuryango wanjye, babanza kuba ari we batwara, njyewe mba nsigaye. Mbere y'uko umuntu yicwa byagombaga kunyura ku bantu batandukanye cyangwa se inzego zitandukanye kugira ngo byemezwe kandi hemezwe n'uburyo yicwamo. Ku muntu wanjye siko byagenze, byarabagoye, habaho gukangarana, barazamuka baramanuka bireba. Nategereje umwanya munini mfite ubwoba, nibaza ibye, bakajya baza kundeba ngo nimbe ntegereje gatoya, bagize ikibazo. Bibaye kenshi ntangira kwibaza impamvu nemeye kuba ndaho, niba ntishyize mu kaga n'uwo twari kumwe. Mu gihe nibazaga ibyo byose, nabonye imbere yanjye pica y'ibyumba byanyuzwagamo abantu mbere yo kwicwa n'uburyo bicwaga. Benshi bashyizwe mu byuma bibasya, bumva, babona. Wibuke ko iyerekwa rya mbere abantu bose batabashije guhamba ababo. Bidatinze numva ijwi ry'umuntu ambaza ngo urakora iki aho? Haguruka nonaha uhunge ujye kumbwirira abantu ibyo ubonye. Ubugingo bwanjye bwakijijwe kugira ngo ubwawe bukizwe. Narokotse kugira ngo nawe urokoke. Nahise mpaguruka uwo mwanya n'ubwoba bwinshi, ngenda ntareba inyuma, maze mu nzira mpura n'abantu baranigura, bagore benshi. Ngo ubwo se ugiye he, ugiye ute? Abantu musenga ibyanyu ni amayobera, muhinduka vuba. Kubera ko bari bazi ko kubw'ikiganiro twagiranye banyemeje nta kizabuza umugambi wabo gusohora, kandi bagendagendaga bashaka n'abandi. Ndakomeza nkirengaho cyangwa se ngitandukana n'abo bagore muri icyo gihugu cy'abo bantu n'uruzitiro rwacyo. Igihu cy'ubwoba cyari kingose kimvaho. Kuri njye aho nari mvuye n'aho nari ngeze byari ibihugu bibiri, cyangwa se nabigereranya n'ibihugu bibiri bitandukanye. Amasabiri, isi imwe ni y'umwijima nagereranya n'ubwo bwoba, indi ari umucyo nagereranya n'umutuzo, kuko abari mu isi y'umutuzo ntibari bazi iby'iyo si y'ubwoba, iyo si y'umwijima. Nababajwe n'igihe cyanjye namazeyo, nicuza kubatega amatwi ngaha ikaze ubwoba. Igihe nariyo sinigeze ntekereza Imana. Ibitekerezo byanjye ntibyigeze bitekereza ku bijyanye n'ijuru. Natekerezaga gusa gupfa, nuzuwe n'ubwoba bwinshi. Ariko ngeze hanze yaho nongera gutekereza Imana, nongera kwibuka ko Imana iriho, numva muri njye mfite amahoro, numva mpindutse icyaremwe gishya. Icyampa ngo Uwiteka aguye gusobanukirwa n'uburiwe, kuri uw'agaciro mu maso y'Imana. Icyampa ngo Uwiteka aguhe gusohoka mu gihugu cy'abanyabwoba, mu gihugu gituramo ab'Imana yahanaguwe mu bitekerezo byabo. Kuko uhagejejwe bamusibamo iby'ijuru byose. Izina ry'Imana riva mu bitekerezo bye. Yesu ahanagurwa mu bitekerezo bye. Icyampa ngo Uwiteka aguhe gusohoka mu isi y'ubutware bw'umwijima, mu gihugu cy'abicanyi.
Uwiteka azi intangiriro kugera mu iherezo. Rero ntidufite gutinya ejo hazaza ngo dushyire ubugingo bwacu n'ubwa bagenzi bacu mu kaga, kuko abari muri iyo si ejo niho habahangayikisheje. Barahanura iby'ejo, baravuga iby'ejo, baravuga ibyiza, ntabwo bavuga ko Yesu agiye kugaruka ngo twihane, duhindukire, tureke ingeso zacu mbi. Ni byiza gusa, ariko twibuke ko ubutunzi bw'iyi si ni ubwa Satani, kuko twabonye ko Imana izi ko dukennye, kandi amakene yacu niyo iyahaza. Yatubwiye ko ikibanze ni ugushaka ubwami bw'ijuru no gukiranuka, ibindi byose ab'isi bifuza twebwe izabiduha nk'inyongezo. Icyampa ngo aho tubona amatara yaka hose dusobanukirwe ko hari n'ibyumba by'imbere birimo umwijima kandi ababigejejwemo batagaruka, ngo maze twirinde muri byose, twitondere abo tugana n'abatugana, kandi tugenzure imvugo zabo, ibikorwa byabo, dukoresheje ibyanditswe byera. Twe kwizera imyuka yose, tugenzure imyuka yose niba yaravuye ku Mana. Ntitwakire impano zose duhawe, nubwo twari duhawe ibyo twari dukeneye. Tubanze dusenge, tumenye aho ziri kuva n'intego yazo, kuko hari impano Satani ari gutanga kandi uwayishyikiriye bigoye kugira ngo amwigototore, amaherezo akaba yo kurimbuka. Duhunge umujinya ugiye gutera bene data, uziye abatubaha Imana. Amagambo nabwiwe gusoma nyuma y'iri yerekwa aboneka muri Yesaya igice cya 33 guhera ku murongo wa 14 kugera ku wa 17, ngo abanyabyaha b'i Siyoni baratinya guhinda umushyitsi gutunguye abatubaha Imana. Muri twe ninde uzabasha guturana n'inkongi y'iteka ryose? Kandi muri twe ninde uzashobora guturana no gutwika kwiteka? Ibaze nanjye nibaze. Murongo wa 15 hakaza hari igisubizo ngo ugendana gukiranuka, akavuga ibitunganye, akagayindamo ivamwe agahato, agashwishwiriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi gatumva inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ngo atareba ibibi. Murongo wa 16, uwo niwe uzatura aharengeye, yikingira igihome cyo ku rutare, azahabwa ibyo kurya mutunga n'amazi yo kunywa ntazayabura. Murongo wa 17, amaso yawe azareba umwami afite ubwiza bwe, uzayarambura mu gihugu ugeze kure. Abashaka kuzareba umwami Imana ni mutyo twihane uyu munsi, uyu mwanya, dukora ibyiza, twera imbuto nziza zikwiriye abihannye, kuko igiti cyose kitera imbuto nziza kigiye gucibwa. Ugendana gukiranuka, akavuga ibitunganye, akagayindamo iva mu gahato, agashwishuriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi ngo atumve inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ngo atareba ibibi, uwo ni we wenyine uzareba umwami Imana, ni we uzabana nawe. Zaburi ya 91 umurongo wa mbere haravuga ngo uba mu bwisho bw'isumba byose azahama mu gicucu gishobora byose. Ndabinginze ngo duhungire mu bwisho bw'isumba byose, kuko ariho honyine tubasha gukirira. Uwiteka abahe umugisha, ndabakunda kugera twongeye guhura.